Fazer nimba mwibuka press conference twako zitangira champion uvuga ko umupira no ubundi mu Rwanda ukomeye cyane bitoresho gire ikigutsinda ni Fazer turangije ubona ko Mike Pose akomeye bigoye gutsinda na gatsi yacu uretse imisi ya nyuma hano ubona harimo bitego nka bine bigenda biboneka mu mikino itandukanye wenda bishobora kuba bitego na fatigue so ni Fazer ubona yari wanagenda bakweganye kindi kimenyemenye nacyo cyabyo nuko murebe ekipe ya mbere ya kabiri ni ya gatatu birakore ku ya kane twongere turebe abatangira hasi usanga tutarusha amanota twese bituma natwe biradufasha kumenya yuko tutakwiye kwirara gutegura n'ituro rero navuga ko twanyuzwe ku cyane cyane yuko ari competition kuba ushobora gusoza uwa mbere gusoza utaratsindwa na rimwe nabyo biba ari byiza byadushimishije nubwo twifuza kuba twakabaye tugira amanota menshi wenda abandi baturi inyuma twaba twarusha menshi ariko ntavuga ko aho bigeze bisa nkaho bishimishije twizera ko tuzaboneraho mu gukosora muri leta hanyuma wenda dusoza hari amakuru twabonye agiye hanze ya ikintu uzabera mu gihugu cya Zanzibar twabonyemo n'ikipe umuyoboye ya PFC se kuko nibyo iri mu rushanwa riteye gute ni irushanwa ubu nta madetayi menshi turabona nuko ari wese detayi ya nyuma duheruka nuko icya mbere cyo nuko tuzajyayo icya kabiri nuko bamaze kutwandikira yuko tuzakina match ya mbere opponent ntabwo baratubwira group organization uko birenzeho ote tuzajyayo turayizi amatariki batwifuzaho 28 kuba turiyo iyo byo turayazi ibyo taramenya ni abantu bose bemeye kuzaza muri iryo rushanwa rya mapinduzi cup bidukundiye nta gihindutse twifuza kuba twava ino kuri 27 ni ibibazo numvise hari n'ibinyamakuru nabonye babyandika barimo umushuti wanjye yari Julius nimba babivangiye simbizi abanyamakuru ntabwo bamenya aho bavana ibintu bagomba kwandika abacuruzi ntako ntibyangira ariko shayibu mwamubonye ari kuri liste ubushe ntabwo ko ari shwa y'abakocha n'umubare w'abanyamahanga so baragenda barotetinga bose ni ibibazo aho ko bayivuze numva ko bisa nk'aho ari ibibazo bikabije cyane bishobora kuba harimo ubwumvikane buke burimo ku mutoza cyane cyane bavuga ko wungirije numva twese tugira za kamere zitandukanye nimba hari ibyo bashobora kuba bamuvugaho ni ibintu abantu bashobora kuba biri manageable muri team nta kibazo gihari mwanabibonye baraha mwabibonye nta kibazo APR dufite kandi nicyo twagira nk'abantu twagikemura nta mutoza utahora yifuza abakenya dufite n'imyanya ine niba ngombwa tuzayongeramo ariko magingo ya turabiteganya ko twakongeramo abakenya ariko bidependa no kuba opportunity y'abakenya baje biyongera ku banda aho dufite imyanya ine dufite abakenya twagiye dutiza hirya no hino dushobora kuba twagaruza mu ma ekipa atandukanye bayi ngombwa kuko urabona ko haboneka imvune hakazamo icyuho niba ngombwa tuzabashiramo ariko ntawakwifuza kuba batafite abakenya 30 buzuye murakoze cyane.